Aba ariwe kiviramo. Bro, bimeze bite se? Ariko se Wongeye gukora kuri ka kaboko. Reka, kano kaboko kameze nabi nyabuneka. Erega ameze nabi umushiki wawe, akaboko baragakonyoye neza bakabara. Nanjye wishyura. Izanye ya mikino yawe ubu ngubu. Ese ubu ntabwo uroroherwa ra? Mwana, nta nubwo ushobora kuza ngo unansuhuze neza, paka uhita ufata kuri Ubu ntabwo uroroherwa. Noroherwa se byahe? Turakanda, ariko erega wagira ngo akaboko bagejeje imbere neza neza. Ntacyo, ihangane, ihangane. Nta nubwo nyine nanjye mbikoze mbishaka. Ihangane, Gusa urabona hari umutima mubi kandi nyine jya ureka ibyo bintu Dore by'imikino. mwana, urongeye uragira ngo wongere ukoreho. None se kubona nta kintu muri kumbwira, ikibazo nyine muri kugihanduringa gute? Mwese rero, reka mbabwire koko, uwabyara ni umwe. Reba nawe, nibyo nari ndi kubwira Mukantambara. Reba ejo bundi ibintu mwari mukoze, mwari mugiye kwica uriya muntu mumuniga ngo kubita kubita ingegera. Niyo gipfa, ubu si yapfa, niba byararangiye. Ariko ubwo noneho umurambo muri iyi nzu. Ngewe Ariko uzi mwana, ikintu, Se brother? ninde wari watubonye? Umva brother, ngewe uzi ikintu Ngewe nari brother, gutekereza? ndakwemera, nta nubwo Nari maze ndimo kugira ndavuga ibintu ngo byisigamo. nca kano kayumi kahangaha Aho ku buryo atazajya avuga. Oya, ngaho nawe ntabwo ngushyigikiye. Ngaho Muca akarima kiriho se ubwo se nawe ibitekerezo se byawe nawe ubundi reka bigeze. mbabwire. None se bazavuga? Ajya avuga mu rukiko ananirwe kuvuga. None se abaganga babereye iki? Ntabwo bazareba ururimi iki kibazo rwagize? Mbwire brother, mu buzima bwanjye ibi bintu ntabwo nigeze nifuza kubyivangamo amaraso. Turamwica akakujyamo. rero, nta Ariko n'ibindi. mbabarira, reka nemwe n'umugabo we, ibyo by'ururimi abica ku giti cye, ureke kubyiva. Narakwiyamye ku muvandimwe wanjye, uzabishyiremo umugabo wawe. Mami Sina. Ariko musaza wanjye ntabwo Tega agomba amatwi. kujya muri iyi Tega mikino. amatwi, Yadufasha humvikane. ibindi. Humvikane, ikintu tugomba gukora, ngiye naratunguye mbonye uriya mugore yari asanzwe agenda ahangaha ubundi. Yagenze hano, uyu nguyu yaramunzanira ngo ni umwavoka. None se wamuhaye karibu muri uyu muryango? Dore nguyu, dore nguyu ni mushiki wawe, niwe wamuzanye, aravuga ngo bariganye. Kofa. None- None kubingerekaho. No kukugereka None ngiye ko Erega narabibonye wivunika, bofu ajya kukaniga akitambika. Akitambika. Okay, sawa, Akitambika. Narabibonaga buriya, nuko wabona yabonye ntiyongera. None umva ikindi. Umva indi- Yarambwiye ati uriyo muri ngewe abavandimwe. ni umuntu neza wanjye twariganye, nuko wenda ntazi iwawe, ariko yaduvomyemo icyo bise amakuru ngo yarunga umucamanza. Hanyuma se ngo ko ni umwavoka. muheruka akiri umukobwa, njye nari nzi ko yabanye na kamarade, ariko ubu ngiye yaba inshuti yanjye akangira Mutuze, gutya. Mutuze rero, mutuze. Njye uriya mugore nkimubona narumiwe, nakubiswe n'inkuba, naramurebye numva ndatunguwe. Gusa Njyewe inshuro zose najyaga kureba cya kigoryi, Yewe, wasangaga ariyo. Namusangagayo, ngasanga na kamarade. Yewe da- Buriya nari njye no kumukubitirayo. Ni ukuri kw'Imana. Amaze kubona umugore umeze nkawe uba gute muri aka karuri? Ngiye kubona, ariko amaso burya ashirika isoni, mba mubonyemo hano ndani. Yego disi. Mpamvu numva murambwiye ngo niwe avoka mwawe, niwe mwabuze undi avoka. Ahora ni iki? Ko mfite ikibazo gikomeye cyane, mwari mwabuze undi muntu ugomba kuba avoka kweri wa bofu? Rero tudatinze, mama Isimbi, twumvikane, uriya mugore w'umugambanyi agomba gupfa burundu, burundu, burundu. Usibye n'uriya mugore gusa, dufite babiri na mama Iribagiza ubu ubwe, wumva niwe tugomba kubanziriza ahubwo tukamwica. Bakunzi b'inzira y'umusaraba, ndabashuje muherereye hose. Umuhungu wanyu ndagarutse, nje kubabwira ibyo bashije kuba byakurikiraho byose. Kuri we wasigaye amatsiko ndetse kuri we wasigaye wibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri iyo buto yanditseho subscribe hasi, nurangiza ukajya muri comment ukagira inama ugira Isimbi. Ese uri kubona Isimbi akwiye kuba yakwemera kuryamana n'uyu mugabo kugira ngo abashe kuba yabona umwana we? Niwe muri comment ubashe kuba watubwira kugira ngo tuhe ko nawe wifuza yuko Isimbi yongera kuba yabona umwana. Nutagira ikintu wandika muri comment, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo tweke ko ukomeje kudukurikirana kandi wifuza yuko Isimbi yabona umwana, ndetse wifuza yuko kamarade yakongera kuba yabona umugore we. Ese none bigiye kuba byagenda bite? Kanga ibintu bigiye kuba byajya na filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Koresha ufite amatsiko rero, nta kindi kintu usabwa usibye gutera agatebe, ubundi ugatega amatwi, ubundi nkakubwira ibyabashije kuba byakora ibyo byose, ndetse nkabasha no kuba nakumara amatsiko kuri benshi mwasigaye amatsiko, ndetse kuri benshi mwasigaye gunyuzwa ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ahangaha ngiye kuba nabamara amatsiko kandi ngiye kuba nababwira agashya kabashije kuba kagaragara muri ino filime Inzira y'Umusaraba ubwo yari iri gukinwa. Nyamuneka ko nta kindi kintu usabwa usibye no gukanda kuri subscribe, ubundi ukajya no muri comment ukagira igitekerezo cyawe utanga. Niba nta gitekerezo ufite, nyaboneka ntugende udashyizemo ama emoji y'umutima kugira ngo utwike ko nawe ukunda ino filime kandi aho wifuza yuko Isimbi ndetse na kamarade bakongera kuba babona ibyo bashaka. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kanga mamaje kubona ko Nyirantambara ndetse na Fabiola ndetse n'uno musaza wabo bakomeje gupanga, bavuga ati umugore wa kamarade agomba kuba yapfa, ndetse na mama Iribagiza nawe agomba kuba yapfa. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kanga ibintu bigiye kuba byajya kuri ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, ko mugiye kubona ko kamarade. ndetse na Emile bagiye kuba batera igitero simusiga kwa Rugemwa. Noneho Rugemwa ari bwaze kuba yacikira, noneho Rugemwa ari bwaze kuba yabigenza gute? Ko navuga ko ibya Rugemwa nabyo bigiye kuba byarangira, ndetse Rugemwa nabyo bigiye kuba byashyirwa akadomo. Nyamuneka nimbona koko wishimiye yuko Rugemwa yajyanwa muri gereza, cyane nimba wishimiye yuko Rugemwa yakubitwa ubundi agahabwa inkoni nk'izasabutse kuri Yesu, ajya muri comment uvuga ati: "Natwe turabyifuza yuko Rugemwa bamukubita inkoni zikamurenga." Ese noneho bigiye kuba byagiye bite? Kanga ibintu bigiye kuryoha none ko filime yacu igiye kuba yaryoha, ko benshi mugiye kuba mwatungwa cyane, ndetse benshi mugiye kongera guseka, dore ko benshi ibyo mwari mwifuza, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire mutegereje, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire muvuga ati: "Tuzabibona ryari se? Bizagerwaho ryari?" Ndagira mbabwire ko mugiye gutangira kubibona muri episode zigiye gutangira gusohoka. Mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane kandi igiye kuba yakwerekera ku musozo. Ese noneho bigiye kugenda bite? Kanga mu mashuri kubona ko Iribageza nawe yamajije kuba yahumuga, ndetse Iribageza guhera kuri iyi saha noneho Iribageza arimo arareba, noneho ari ibintu byiza cyane benshi mwishimiye kongera kubona Iribageza ari kureba. Gusa nubwo Iribageza arimo arareba, nubwo Iribageza amajije kuba yahumuka, navuga ko Iribageza afite ikibazo gikomeye cyane, ndetse Iribageza akomeje kwibaza amaherezo yabyo. Ese noneho bigiye kugenda gute? Twamajije kubona ko Cyusa nawe akomeje kuba yakureshya, nako dukomeje kubona ko Cyusa akomeje kuba yakura mubona, ndetse Cyusa akomeje kugenda akorera ibintu bidasanzwe Iribagiza. Noneho bigiye kuba byagenda bite? Ko navuga ko Iribagiza amashe kwibonera yuko Cyusa amuca inyuma, noneho bizagenda gute? Ese Iribagiza azabasha kuba yaha imbabazi Cyusa, azabasha kuba yababarira Cyusa ubundi amuha imbabazi? Dore ko Cyusa yari amaze igihe kirekire amubeshya, Cyusa yari amaze igihe kirekire amubeshya, amubwira yuko atajya amuca inyuma, ndetse ari n'inshuti beje kumusura. Gusa navuga ko noneho Iribagiza yakuye muri net. Murabizi ko Iribagiza yanyweye umuti ubundi akaba ari kureba. Mwabonye ko Iribagiza yakuye muri net, ubundi akabareba, akazunguza umutwe, agenda kakamwica, akabura icyo yakora. Ese noneho bigiye kugenda gute? Kanka noneho Cyusa agiye kuba yakwicuza, ko navuga ko Cyusa agiye kuba yasaba imbabazi. Ese noneho biragenda gute? Cyusa naramuka amenye yuko Iribagiza ariko naramuka amenye yuko Iribagiza atakiri impumyi, noneho biraza kuba byahirute? Ko navuga ko imipango ya Fabiola, ndetse Fabiola wapanze kuba yagira Iribagiza impumyi, ako navuga ko Fabiola byamufanye, ko navuga ko Fabiola byamurenze, ndetse agiye kongera kubona Iribagiza arimo arareba, noneho akibaza ikintu cyabashije kuba cyaba. Nyamuneka nibyo bamabwira ati: "Umwanzi agucira kobo, Imana igucira kanzu." Ngira ngo namwe murabizi yuko Fabiola yapanze kuba yagira gutya akaroga Iribagiza kugira ngo Iribagiza azabe impumyi, najya mu rukiko ntazagire ikintu avuga kubera ko azaba atakiri kureba. Gusa mwabonye ko Imana yakoze ibitangaza, ndetse Imana yatunguranye cyane, ndetse benshi mwishimye mugakoma mu mashyi mukavuga ati: "Mbega ibintu byiza kongera kubona Iribagiza arimo arareba." Gusa nubwo Iribagiza ari kureba, amwumvise ko kamarade yamubwiye ati: "Ntihagire umuntu n'umwe biza, ntihagire umuntu n'umwe ubibwira yuko wahumutse." Kuko ahangana avuga ko Iribagiza Cyusa yamuteye umutima mubi, ndetse Iribagiza aba adashaka kugira ngo hagire umuntu n'umwe umenya ikintu na kimwe wo muri uyu muryango wo kwa Cyusa. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute? Iribagiza ari bwaze kuba yabasha kuba yabibwira musaza we? Ese mama Iribagiza naramuka amenye yuko umukobwa we yahumutse, noneho biraza kuba byagenda bite? Ko bigiye kuba ibyishimo bidasanzwe, ndetse ibintu bigiye kuba byaryo, ndetse navuga ko ahangaha mugiye kuba mwabonamo igitero simusiga, mugiye kuba mwabonamo igitero kidasanzwe kigiye kuba cyategwa kwa Rugegwa, ndetse kamarade na Emile ndetse bagiye kuba babaga nta kinya, ndetse Rugegwa bagiye kuba bamukora gake, ndetse bagiye kuba bamutungura cyane. Ndabizi ko ari byo benshi mutegereje, ndetse ari byo benshi muba mwifuza kubona Rugemwa ari kubabara, ndetse no kubona Rugemwa ari mu gahinda. Gusa mugiye kubona ko Rugemwa bigiye kuba byamucanga, ndetse Rugemwa kigiye kuba cyamurenga. Dore ko navuga ko Rugemwa agiye kuba yapfugama, agatangira gusa yasaba imbabazi, avuga ati: "Mumbabarire, ntimunyice." Ese noneho bigiye kugenda gute? Twamajije kubona ko kamarade ndetse na Emile bavuze ati: "Rugemwa nta kindi gihano akwiye, Rugemwa nta kindi kintu akwiye usibye kuba yapfa." Ese noneho bari bwaze kuba bamwica, cyangwa bari bwaze kuba bamukubita ubundi bamureke? Nawe ushobora kujya muri comment ukatubwira ati: "Ndi kumva kamarade na Emile bakwiye kuba bakubita Rugemwa ubundi bakamwica, kuko Rugemwa ntakwiye kuba yajyanwa muri gereza cyane." Ko mama Iribagiza nawe yavuze ati: "Nta kindi gihano Rugemwa akwiye, ni umugome mubi cyane, Rugemwa nta keza ke, ahubwo Rugemwa akwiye kuba yajyanwa yapfa ubundi bikarangira, kuko Rugemwa ni ukwiye kuba wajya muri gereza." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Ko navuga ko mama Iribagiza nawe yatangiye kumenya yuko ahangaha kwa Rugemwa umuntu wafungiye ashobora kuba ari umugore wa kamarade. Gusa nkanavuga ko uwo bita Kanyana yavuze ati: "Nimba koko ari umugore wa kamarade, ibyo ntimubigireho ikibazo, ahubwo ikintu tugomba gukora ni ukugira ngo tumenyeshe kamarade yuko umugore wafungiye ahangaha, kuko turabizi ko kamarade nta bintu by'imikino ajya agira, ndetse kwa Rugemwa batinya kamarade." Kandi koko kwa Rugemwa nubwo Nyirantambara ndetse na Rugemwa bishyiraho bigira abantu badatinya, mwese murabizi yuko iyo babonye kamarade ndetse na Emile batitira, ndetse navuga ko ari nk'inzozi mbi zabo. Ngira ngo abonye ubwo Nyirantambara yarotaga kamarade na Emile bari kumuniga, uburyo yabyutse yahamutse, uburyo yabyutse afitemo ubwoba bwinshi. Navuga ko ahangaha kwa Rugemwa batinya kamarade ndetse na Emile, babatinya cyane. Ese noneho bigiye kugenda gute? Ko navuga ko bagiye kuba babaha isomo rikomeye, ndetse bagiye kuba babataka ubundi bakabereka yuko ibyo bakoze byose bibeshye, ndetse bagiye kuba babaha isomo rikomeye cyane. Noneho bigiye kuba byagenda bite? Nkomeje no kubona kanga ibintu turi, nkomeje no kubona yuko ahangaha uwo bita Isimba ari mu gahinda, uwo wita Isimba agahinda kamurenze, kubera ko Isimba yamajije kuba yabura umwana we. Se noneho bigiye kugenda gute? Isimba azabasha kuba yabona umwana? Kino kigabo ni shitani cyabwiye Isimba ati: "Kugira ngo mbashe kuba naguha umwana wanjye, ni uko uba ugomba kuba wajyamana nanjye, ubundi nkabasha kuba naguha umwana wawe." Ese noneho Isimba ari bwaze kuba yakora iki? Isimba ari bwaze kuba yahitamo iki? Ko twamaje kubona ko Isimbi yahahamutse, ko twamaje kubona ko Isimba agahinda ndetse n'umujinya. Umujinya byamwishe kubera ko Isimbi yamajije kumenya ko umuntu ufite umwana we ari kino kigabo, ni shitani. Ese noneho Isimbi ari bwaze kuba yajyamana n'uyu mugabo? Nawe ushobora kujya muri comment ukamugira inama y'ikintu yakora, ndetse ukabasha kuba wamubwira inama nzima yamufasha kugira ngo Isimbi atabasha kuba yaryamana n'uyu mugabo, kuko murabizi neza ko Isimbi aramutse akoze ikosa akaryamana na kino kigabo, ni shitani, gishobora kuba cyamwanduza nk'ibigwara, ugasanga kimwanduje nka sida. Urumva ko byaba ari ibintu biteye agahinda, ndetse byari n'ibintu bibabaje cyane. Ese noneho bigiye kuba byagenda bitekanga? Ibintu bigiye kuba byajya kino filime yacu igiye kuba yagira iryo cyane, ndetse igiye no kuba yagana ku musozo. Nyaboneka niba ugeze ahangaha bwa mbere kandi ukaba ukomeje kugenda utwumva, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri buto yanditseho subscribe aho hasi, ubundi ukabasha no kuba wajya muri comment ukatubwira uko ubyumva, kugira ngo ibintu birusheho kugenda biryoha, ndetse dukomeze kugenda tuganira kuri ino filime ziri rusange, ndetse turebera hamwe n'ibyabashije kuba byakurikiraho byose, dore ko muri kubona ko ino filime yacu iri kugenda iryoha cyane, ndetse iri kugenda ibatungura cyane, ndetse benshi muri kugenda mubona yuko ahantu iri kugana ariho heza cyane, ndetse mugiye kuba mwabonamo ibyo mwari mumaze igihe kirekire mushaka kugira ngo, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire muvuga ati: "Tuzabibona ryari se? Bizagaragara ryari?" Muhora muvuga ati: "Ese Rugemwa ibyo bizarangira gute? Rugemwa ibyo bizagenda gute?" Ndagira babwire ko noneho ibintu bigiye kuryoha, ndetse bigiye kugaragaramo ari byo benshi muraza kuba mwakwishimira, ndetse benshi muri bwaze kuba mwatungurwa cyane, dore ko ahangaha ibintu bigiye kuba byaryoha, na filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Rero nyaboneka, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri iyo buto yanditseho subscribe, ubundi tugakomeza kugenda dukuza ino channel kugira ngo njye mbagezaho ibintu byiza, kandi njye mbagezaho ibintu biryoshye cyane, ndetse njye mbagezaho udushya twagiye turanga ino filime cyane, yuko mu minsi mike nababwiye yuko nzabajyana ubundi nkabageza ino filime inzira ibasha kuba yakinirwa. Nyaboneka ndacyari kubidiringa kugira ngo ndebe ko bizakunda, kugira ngo ubundi namwe muzabashe kuba mwakwihera ijisho uburyo ino filime ikinwa, ndetse tukagira n'abakinnyi bamwe tuganiza mu bakina ino filime zirimo, tukagira ibyo tubabaza ku bibazo byinshi mugenda mubibazaho, ndetse ibyo byinshi mugenda mumbaza muvuga ati: "Ese Anita ndetse na Kamana na Emile barakundana mu buzima busanzwe, ko tubona n'ubundi bakina bameze nk'aho bakundana, akenshi dukunda kubona prank zabo, ese n'ubuzima busanzwe ubundi basanzwe bakundana?" Ibibazo nk'ibyo ndetse n'ibindi byinshi cyane mukomeze kugenda mumbaza, ndetse n'ibyo benshi mwagiye mumbaza nkanga kuba nabasubiza, ndagira mu minsi mike nzaze mbasubiza, babwira buri kimwe cyose, ndetse mbabwira amateka ya buri umwe wese ukina filime zose. Nyaboneka nta kindi kintu usabwa usibye kugerageza ubundi ugakanda kuri subscribe, waba ushaka kugira ngo ujye ubona video yacu yose dushyizeho, ugafungura n'iyo nzogera kugira ngo ujye ubona notification buri video yose dushyizeho, ujye ubasha kuba wagira ibyo uyisobanukirwa. Ese noneho bigiye kuba byagenda bitekanga? Ibintu bigiye kurya, ko navuga ko kwa Rugemwa naho umuriro wakomeje kwaka, ko navuga ko kwa Rugemwa naho ibintu byakomeje kugenda bihindura isura.